mwahisemo neza kurikira televiziyo Rwanda tuje kubagezaho amakuru ku buryo burambuye. Muri amakuru tuzaza kwabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame uri mu ruzinduko rw'akazi muri Senegal uyu munsi yakiriwe na mugenzi we Bassirou Diomaye Faye bagirana ibiganiro ku butwererane hagati y'ibihugu byombi. Muri aya makuru kandi turaza kubagezaho amakuru ari kuvugwa mu mikino, niyo mpamvu nakiriye Uwimana Olivier Uduyishiki ubihereyeho uvuze ko Perezida n'undi ari mu gihugu cya Senegal ari gukurikirana umukino uri guhuza ikipe ya APR Basketball Club n'ikipe ya AS Douane. Turaza kureba uko uyu mukino uhagaze kuko agace ka mbere karangiye ko APR itsinzwe. Navuga ko igomba gutsinda uyu mukino kugira ngo ibashe gukina imikino ya nyuma izabera mu Rwanda muri BK Arena. Turaza kandi kujya no ku mugabane w'u Burayi aho ikipe ya Manchester City n'ikipe ya Arsenal zikomeje guhatanira igikombe cya shampiyona. Man City sigaje imikino ibiri, Arsenal sigaje umukino umwe, ikaba imaze gutsinda ikipe ya Manchester United igitego kimwe ku busa. Mu kanya turaza kubirambura. Urakoze cyane mu kanya gatoya na makuru ku buryo burambuye. Ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye, ngiye ugiye kuyabagezaho ndi Fiston Felix Habineza. Perezida wa Repubulika Paul Kagame uri mu ruzinduko rw'akazi mu gihugu cya Senegal uyu munsi yakiriwe na mugenzi we Bassirou Diomaye Faye bagirana ibiganiro ku butwererane hagati y'ibihugu byombi. Ni ibiganiro byabaye kuri iki cyumweru ku munsi wa kabiri w'uruzinduko Perezida Kagame akomeje kugirira muri iki gihugu. Ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro byatangaje ko Perezida Kagame na Bassirou Diomaye Faye Perezida wa Senegal baganiriye ku buryo bwo kwagura umubano usanzwe hagati y'ibihugu byombi, ariko by'umwihariko mu nzego ibihugu byombi bisanzwe bifatanyamo zirimo ubukerarugendo, ubucuruzi n'imiyoborere. Perezida Bassirou Diomaye Faye kandi yakiriye mugenzi w'u Rwanda ku meza ndetse banaganira bari kumwe na Minisitiri w'Intebe wa Senegal Ousmane Sonko. U Rwanda na Senegal bimaze igihe bifitanye umubano mwiza mu nzego zitandukanye kuva mu mwaka w'1975. Yandi makuru kandi, Perezida Kagame ategerejwe muri Guinea ejo ku wa kabiri w'iki cyumweru, ejo ku wa mbere ku itariki ya 13 Gicurasi n'ejo. Ni uruzinduko rw'akazi rugamije guteza imbere umubano w'ibihugu byombi. Uru ruzinduko rukaruje rukurikira urwo Perezida w'inzibacyuho wa Guinea General Mamadou Doumbouya yagiriye mu Rwanda mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka. Duhindure ingingo tubabwire ko u Rwanda uyu munsi rwamaganye ibirego by'u Burundi bwarushinjije kugira uruhare mu gitero cya grenade mu mujyi wa Bujumbura ho nyine mu Burundi. Kuri iki cyumweru u Rwanda rwatangaje ko rudafite aho ruhuriye n'icyo gitero ndetse ngo nta n'impamvu n'imwe yatuma rubigiramo uruhare. Mu itangazo ryashyizwe hanze na guverinoma y'u Rwanda hagaragajwe ko u Burundi bufitanye ikibazo n'u Rwanda, ariko u Rwanda nta kibazo rufitanye n'u Burundi. U Rwanda rwakomeje rusaba u Burundi gukemura ibibazo byabwo by'imbere mu gihugu aho kubitwerera u Rwanda. Dukomeze n'ayandi makuru, tujye mu karere ka Musanze aho muri aka karere urubyiruko rwo muri aka karere ruvuga ko rushyize imbere kwitanga mu matora ategerejwe mu minsi iri imbere bakagira uruhare muri ayo matora kugira ngo agende neza. Ibindi kuri iyi nkuru na Mbarushimana Pio. Hari mu nteko rusange y'inama y'igihugu y'urubyiruko rwo mu karere ka Musanze aho rwagaragaje ko hari byinshi rwagezeho muri iki gihe cy'imyaka 30 ishize birimo ibikorwa by'ubwitange mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage, kwibumbira mu makoperative yo kubateza imbere, ikigo cy'urubyiruko bubakiwe n'irindi terambere ryagezweho urubyiruko rubigizemo uruhare. Biyemeje ko bazakomeza kubisigasira bakanarenzaho. Uretse gukunda igihugu kandi tukabikomana no ku mukuru wacu w'igihugu, tunashingiye ko bahuye igihugu ari abana bato, noneho twe nk'igihugu cyacu tukaba tukibayemo ari mu mahoro, nta kindi gihugu kidutezeho uretse kugikorera kandi tukagikorera n'umutima wacu wose kandi tugikunze. Uru rubyiruko rwahawe n'ikiganiro ku myiteguro y'amatora, rwasabwe kuzuza ibisabwa no kwitabira ibikorwa by'ukorerabushake mu gufasha abanyarwanda gutora neza. Cya mbere twiteguye ni ugutanga umusanzu tumenyesha abaturage igihe cy'itora, bemerewe gutora
ndetse hari n'uburyo bwa systeme bwaje bwo kwibutsa abaturage ukuba warimutse ukimura site y'itora no kumenya ese nzatorera kuyihe site y'itora. Uruhare rwacu ni ugukangurira abantu dukoresheje izo mbuga nkoranyambaga, kuko burya urubyiruko rukunda gukoresha izo mbuga nkoranyambaga, tukabakangurira ko gutora ari uburenganzira bwabo, tukabibutsa yuko ari inshingano zabo nk'abanyarwanda. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Mugabo Gahunde Maurice agaragaza ko urubyiruko rwitezweho umusanzu ukomeye mu migendekere myiza y'amatora. Mu bikorwa by'amatora turashaka ko urubyiruko rugira mu ruhare rugaragara cyane cyane mu mitegurire no kugira ngo amatora azagende neza, ariko nabo ubwabo barashoboye, bashobora no kwiyamamaza ku myanya mu byiciro bitandukanye. Turavuga amatora ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika, amatora y'abadepite, bose turifuza ko urubyiruko rushoboye umusanzu wabo bashobora kuwutanga biyamamaza, ariko banafasha kugira ngo abaturage mu bukangurambaga, abaturage bazitabira ari benshi, naho tuzatorera tuzatore ari ahantu hasa neza. Muri iyi nteko rusange y'urubyiruko rwahawe ikiganiro kumwe n'ubuderanwa by'abanyarwanda, maze rusabwa guhangana n'abagikwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside rwifashishije ikoranabuhanga. Mbarushimana Pio, Insanze. Urakoze cyane Mbarushimana Pio. Abanyamuryango ba RPF Inkotanyi bo bavuga ko ibyagezweho mu myaka 7 ishize ari impamba nziza izabafasha mu guhatana n'indi mitwe ya politike mu matora mukuru w'igihugu ndetse n'abadepite ateganyijwe mu kwezi kwa 7 uyu mwaka. Babigarutseho mu nteko rusange z'abanyamuryango bayo bateraniye ku rwego rw'umudugudu hano mu mujyi wa Kigali. Kaliste Kaberuka arakomeza. Imyaka 7 ishize ibikubiye muri manifesto y'umuryango wa RPF Inkotanyi bigezweho ku gipimo gishimishije mu nteko rusange ku rwego rw'umudugudu yahurije hamwe abanyamuryango ba RPF Inkotanyi mu mujyi wa Kigali. Abatuye mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge ni bamwe mu batangabuhamya beza bemeza ko ibikorwa remezo begerejwe n'uyu muryango byababereye imbarutso y'iterambere. Iyo urebye nk'ano Karama uko hameze ubu ngubu ufashe ishusho ya kera uko hari hameze, ntabwo ariko ubu ngubu hameze, byarahindutse. Abaturage benshi bahawe inka, gira inka, turanywa amata nta kibazo, abahinzi babonye ifumbire nkunganire, abantu ntabwo bari bafite amashanyarazi, ubu buri muturage wese afite amashanyarazi. Abantu bamwe bacanaga za buje, ubu baracana amashanyarazi, barakanda ku bikuta nta kibazo. Ibikorwa twahawe ni byinshi. Twabanje duhabwa umuhanda wa kaburimbo aho twagiraga, twahawe amavuriro, twahawe amashuri, twahawe amazi, twahawe umuriro. Ibintu byose ni byinshi twahawe kubera nyakubahwa Paul Kagame. Byahinduye imibereho myinshi cyane. Twavomaga kure, uruhara rwari rwaraje kubera nta mazi twagiraga, amashanyarazi yaraje, twacanaga utudodoro n'ikibiriti n'ikibingo tugenda tumurika. Ibyo byose twarabibonye kandi turabishima. Ubu ngubu twizeye yuko bizikuba noneho ishuri igihumbi ku byo twari dufite. Kandi arashoboye, ntituzamutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere aho. Izi nteko rusange kandi zabaye umwanya mwiza wo kugeza ku banyamuryango ba RPF Inkotanyi ibikubiye muri manifesto y'imyaka 5 maze bishimira ibiyikubiyemo. Cyane cyane ikintu cyadushimishije ni kiriya kibuga cya Bugesera kirimo kubakwa, kizagaho indege nyinshi mpuzamahanga mu rwego rwo transport yo mu kirere, bizatugira akamaro kandi byadushimishije, byatwitwa byishimiye cyane. Ubuhinzi, ubworozi, ibyo byose babitugaragarije kandi byadushimishije, uzabona ko bizagira akamaro mu gihe kiri imbere. Umuyobozi w'umuryango wa RPF Inkotanyi mu karere ka Nyarugenge Ngabonziza Emmy avuga ko amahitamo y'abanyamuryango ba RPF Inkotanyi ashingira ku muyobozi wifuriza iterambere ndetse akanaribagezaho. Buri wese rero nk'umunyamuryango afite ishema, atewe ishema n'isheja kuba afite uruhare rukomeye cyane mu miyoborere y'iki gihugu, kuba umunyarwanda yarahawe ijambo, kuba dufite aho tuvuye naho tugeze. Barimo kongera kubisuzuma kw'ibitekerezo batanze, ibyifuzo batanze byose biri muri manifesto ya FPR Inkotanyi, kugira ngo bayumve neza ndetse bije mu gikorwa cy'amatora bavuga ngo turashaka umuyobozi twifuza kwajyaho, turashaka ko tujyana mu cyerekezo twebwe twahisemo nk'abanyamuryango wa FPR Inkotanyi. Umuyobozi w'umuryango wa RPF Inkotanyi mu mujyi wa Kigali Dusengiyumva Samuel avuga ko kugeza ku banyamuryango ibikorwa bikubiye muri manifesto
abari umwanya mwiza wo kubakangurira kuzabigeramo uruhare kugira ngo bazafashe igihugu kugera ku iterambere cyifuza. Urebye umujyi wa Kigali ho biranagaragara cyane kuko nko mu nkingi y'ubukungu tuvuze nk'ibikorwa remezo ubona umujyi wa Kigali ari abaturage bateye imbere mu bijyanye no gufatanya n'ubuyobozi mu kwibakira nk'imihanda. Ubu ngo dufite imihanda 18 turi gufatanya n'abaturage kubaka ifite kilometero 15 bisaga dufite n'ibindi bikorwa abaturage bagira gutya bakishyiraho gahunda yo gukora aho batuye bakahishyira ibikorwa remezo babona bibashimishije harimo ibikorwa remezo byo kwidagadura ubona abaturage bagira uruhare rukomeye mu bijyanye n'uburezi amashuri hirya no hino abaturage bagiye bubaka abanyamuryango rero ba PF nka moteri ya guverinoma nabo bakomeza kubisobanukirwa bakanabigiramo uruhare muri iyi myaka 5 tugiye kujyamo ho n'akarusho. Harabura igihe gito ngo umuryango wa RPF Inkotanyi kimwe n'indi mitwe ya politike bitangize ku mugaragaro ibikorwa byo kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite ateganijwe kuba mu kwezi kwa 7 uyu mwaka. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali. Urakoze cyane Calixte. Duhindure ingingo tubabwire ko abakora mu rwego rw'ubuzima biganjemo abaforomo ndetse n'ababyaza bo bagaragaza ko gahunda ya Minisiteri y'ubuzima yo gukuba inshuro enye abakozi b'uru rwego ngo bayitezemo igisubizo cy'ibibazo byabo birimo no kuba bakoraga amasaha y'ikirenga. Inkuru irambuye na Jean Paul Turatsinze. Ikigo nderabuzima cya Nyagasambu ni ikigo gihuraho cyangwa se abaturage baturutse impande zose mu karere ka Gasabo, Rwamagana ndetse hari n'abakicukiro baza kwivuriza ahangaha. Ni abaturage benshi kuko ubuyobozi bw'iki kigo nderabuzima bumaze kutugaragariza ko nibura ikigereranyo cy'abaturage bakira buri munsi basaga 100. Wareba n'abakozi bafite ahangaha, abakozi 13 ni abakozi bakeya kandi nibura baba bakeneye nibura kuba bakagombye kuba ari abakozi 17 nk'uko umuyobozi w'iki kigo nderabuzima yabigaragaje. Uko bigaragara twakira abakiriya benshi cyane birenze ubushobozi dufite, cyane ko turi bakeya mu kazi nk'uko mumaze kubikazi 9 ya kumanywa ni 9 kandi abo bakiriya twakira ntabwo tubasatisfeza kubera ubuke bwacu ndetse natwe ubwacu bidusaba gukora tutaruhuka na ya saha y'ikiruhuko imwe umukozi yemerewe ntitubashe kuyifata kubera abantu tuba turimo kwakira. Ntabwo dutanga serivisi nk'uko bikwiriye kubera icyuho cy'abakozi bakora kwa muganga. Ubundi tuba dufite strictire tugenderaho umubare w'abakozi bavura, ariko uyu munsi ntabwo dufite umubare wuzuye kuko tuba dufite abakozi bamwe batakirimo, ariko twari twasabye Minisiteri y'ubuzima ko yaduha abo bakozi turacyategereje. Nanone ugasanga kubera imiturire ya Nyagasambu usanga ari ahantu hari guturwa cyane, dufite abimukira benshi ndetse tunahanye imbibi n'akarere ka Gasabo, aho usanga dufite n'abaturage benshi ba Gasabo bagana ikigo nderabuzima cyacu. Haba numva abakozi dufite badahagije, nasaba ko nibura twakongererwa abakozi nubwo dufite 13 muri 17 twari dutegereje. Umuyobozi w'urugaga nyarwanda rw'abaforomo n'ababyaza Andre Gitembagara yavuze ko gahunda ya Minisiteri y'ubuzima yo gukuba inshuro enye abakozi b'uru rwego mu gihe cy'imyaka 4 bayitezeho umusaruro no kugabanyirizwa amasaha menshi bakora. Cyakora ngo hashobora kuzasigara ikibazo cy'ingengo y'imari yo kubahemba. Ufite ikibazo kijyanye n'abarimu bahagije ko nk'ubu hari programu nziza Minisiteri y'ubuzima yashyizeho bita 4x4 ni uburyo bwo kugira ngo hakubwe umubare w'abakozi bo kwa muganga bose inshuro enye byibuze kugera muri 2028. Urumva nk'iyo porogaramu ni porogaramu nziza iri ifite ambition nziza cyane, ariko uburyo bwo kwishyira mu bikorwa nyine niyo haza ngo zacyange navuze kubona abarimu bafite ubushobozi kugira ngo batraininge abanyeshuri benshi ndetse no kubona budget yo kugira ngo nabo abanyeshuri barangije bajye mu kazi. Kuko niba dufite abaforomo n'ababyaza hafi 13 biri mu kazi, ukaba ko dushaka yuko muri 2028 bagomba kuba inshuro enye, ubwo urumva bizaba ari 50,000. Ni umunsi wa none dufite ikibazo wari cya bajeti cy'umushahara, ubwo nacyo ni ikindi kibazo twavugaho. Sinibaza ko rero mu myaka iyo myaka 4 isigaye tuzaba twabashije kuba twakemuje ikibazo ku byo twongera n'umubare tukava ku ishuri. Yanyu n'imishahara igomba kuzamuka n'izindi incentives zose zikenewe byarabazwe muri byiciro byose, byarabazwe mu byiciro byose, yaba ari abaganga ba specialist, aba general practitioner, abavura amenyo,
ababyaza abaforomo byose byarabazwe umushahara wagombye kuba uteye ute byigwaho bishyirwa mu mibare ndetse biganirwaho n'inzego nkuru z'igihugu bivuze ko nti kibazo gusa yo vuga kuti ryari ariko se kuvuga ko ari kibazo twashyize muri tiwari tugaterera yavuze amafaranga bahembaga icyo gihe uyu munsi harahanditse aho yagombye kubahemba icyo gihe ariko dutangire ryari ngira ngo naho biri umuyobozi ushinzwe imyigishirize no guteza imbere abakozi mu rwego rw'ubuzima Dr. Mineras Nyeshimana avuga ko iyi gahunda hari ibyo izazamura ku ireme rya serivisi zitangwa kwa muganga ndetse n'abaganga babone n'umwanya wo kuruhuka no kwiteza imbere tariki ya 12 Gicurasi ni umunsi mpuzamahanga w'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda hari abaforomo n'ababyaza 15,200 uyu akaba ari umunsi wo kuzirikana uruhare rwabo mu kwita ku barwayi no kungurana ibitekerezo uburyo barushaho kwiteza imbere Jean Paul Turatsinze mu mujyi wa Kigali urakoze cyane Jean Paul itorero rya Pentecote mu Rwanda ADEPR uyu munsi ryabatije abagororwa basaga 190 bakiriye agakiza mu igororero rya Nyarugenge ababatijwe bakaba bavuze ko iki ari gihamya ko batazongera kugongana n'amategeko Jean Paul Maniraho arakomeza wari umunezero mwinshi ku bagororwa babatijwe na bagenzi babo bari baje kubashyigikira abagororwa bavuze ko bashimira ubuyobozi bwa gereza n'itorero ryabafashije kugera kuri iyi ntambwe basaba abari hanze kwirinda ibyaha hakiri kare kugira ngo bagire amahoro kandi Yesu naza azasange biteguye ni igikorwa cyaranzwe n'ubusabane mu ijambo ry'Imana no mu ndirimbo hagati y'abakristo bo muri gereza n'abaturutse ahandi mu rurembo rw'umujyi wa Kigali ushinzwe ivugabutumwa mu bakristo ba ADEPR baba muri gereza ya Nyarugenge Pastor Nsengimana Shaka avuga ko yari umusaruro w'imikoranire myiza hagati y'itorero na leta kandi ngo bizakomeza yasabye abakristo baba hanze ya gereza guhora biteguye kwakira abakirizwayo no gufatanya nabo kubaka igihugu ndetse no kwagura ubwami bw'Imana bakiri mu isi iyo abantu nk'aba babatijwe Bibiliya iravuga ngo umuntu wakiriye Yesu akamwakira nk'umwami n'umukiza we ababaye icyaremwe gisha abantu rero ntabwo bakwiye kubabona mu gihe basohotse hano barakira agakiza ngo mubone mu isura y'ibyo bari bamuzeho mbere y'uko aza hano ahubwo bakamwakira nka mwene se uje abagana kandi yarakire Yesu abavuye hano rero tubaha ibyangombwa mu bakiriwe harimo 198 babatijwe kuri iki cyumweru n'abandi 31 babatijwe kera ariko bakaba barasengeraga mu yandi matorero Jean Paul Maniraho i Kigali urakoze cyane Jean Paul mu karere ka Nyanza abaturage bagize imiryango 77 yo mu mudugudu wa Kirwa mu kagari ka Mushirarungu mu murenge wa Rwabicuma ahanyine mu karere ka Nyanza ahanga hagomba kubakwa stade y'aka karere abaturage ntabwo barimurwa barasaba ko bakwimurwa kuko abambere bimuwe mu mwaka wa 2022 bo bakaba baraheze mu gihirahiro iby'iki kibazo reka tubyumve mu nkuru ya Kalisa Evariste azuba kwa stade ya karere ka Nyanza bamwe mu baturage bamaze guhabwa amafaranga y'ingurane y'imitungo yabo barimuka ariko hari abandi baturage batarahabwa amafaranga y'imitungo yabo nk'inzu bakiri mu gihirahiro ndetse n'abandi batarabarirwa kandi bari mu mbago z'iyi stade baratubariye ariko mu kutubarira hashize igihe tutarishyurwa n'icyo dutegereje hari umukobwa witwa Mureke Isoni Odeta n'uwanjye afite umurima yarabariwe izingo zose bahamugara n'uriya mwana arabikubwira izingo gutya turabariye wagenda batakwishyuye ukagenda ukabahiye kuba imiryango 77 ikiri kuri ubu butaka bwagenewe kubakaho stade y'akarere ka Nyanza aba baturage bagaragaza ko birimo imbogamizi zinyuranye ntago tubasha kuba twahinga nk'ibihingwa ngandurarugo cyangwa se bizamura ubukungu harimo nk'intoki cyangwa se imyumbati cyangwa se imbuto mo kimwe ntago tubasha kubihinga kuko baratubujije n'ibishyimbo ari ibishyimbo twabihingaga tuvuga ngo ejo bazaza kubara ku wa mbere bazaza ku wa kane bazaza umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme avuga ko imirimo yo kubaka stade izatangira abagomba kwimurwa bose barimo ibyo hari abo twamaze kubarira turanabayishyura turanabimura hari abandi twabariye muri iyi minsi nabo dutegereje kwishyura mu minsi ya vuba ariko hari nabo tutarabarira bagifite ubutaka bwabo hariya ku buryo tugenda tubabarira dukurikije amafaranga abonetse kugira ngo tubishyure ariko nabo turateganya ko bishobotse mu ngengo y'imari y'umwaka utaha tuzatangira mu kwa karindwi twazakora expropriation y'abasigaye biteganijwe ko iyi stade izubakwa ku buso bwa hegitari 18 aha hose hazimurwa ingwa 146 bose bazishyurwa miliyoni zisaga 730 abamaze kwishyurwa ni 69
bakaba barishyuwe miliyoni zisaga 419. Kalisa Evariste mu karere ka Nyanza. Amakuru ya televiziyo Rwanda ukomeje gukurikira mu ntara y'Amajyepfo. Hari abaturage bavuga ko iyi mvura yitumba yateje ibiza byabangirije ibikorwa bitandukanye byiganjemo iby'ubuhinzi ndetse n'ibikorwa remezo. Ibi ngo ahanini biterwa n'amazi yadafatirwa ku misozi, ikaba imwe mu mpamvu yongera ubukana bw'iyangirika ry'imirima ndetse n'imyaka y'aba baturage. Ibindi kuri iyi nkuru na Jean Pierre Ndagijimana. Mu murenge wa Uwinkingi ni mu karere ka Nyamagabe. Aha turi ni ku musozi wakukumuwe n'inkangu, n'ubu ngubu biragaragara ko amazi ari kumanuka, n'ubu imvura iri kugwa. Na amazi rero amanuka akagenda akiroha mu mugezi uri hepfo hano gato witwa Mushishito. Ni umugezi ukunze kwibasira ibihingwa by'abaturage iyo wuzuye. Aya mazi aturuka kuri iyi misozi ihanamye, abaturage bakavuga ko kuba hatarwanyije isuri nabyo ari kimwe mu bikomeje kubagiraho imbogamizi. Bitewe n'ikibazo cy'amazi y'ibiza tujya duhana n'amanuka mu misozi, akadusenyera imyaka, akatwara amazu n'imyaka ikagenda. Ubwo rero ngenda abona hano icyo dukwiriye bagombye kudukorera amatarasi cyangwa se imirwanya suri myinshi kugira ngo amazi yo kudutwara imisozi. Rwaraje rurasendera nyine. Rumaze gusendera nyine ubwo nyine ndahomba nta kintu nigeze nkuramo. Menga karoti ziruzurirana neza neza nakoze umushinga wa karoti kandi nakuraga umusaruro kabije. Ubwo rero nta kintu nigeze saruramo n'ikintu kimwe. Reba ngo kuri akira cyayi bahinze wenda nuko mutari buhagere. Nka kira cyayi uraho n'ura muntu hari ishyamba arahimbura hinga icyayi. Ariko buri hasi yayo mu kibaya ipariseri tuhafite na gusarura. Kubera ko iyo bigize iranta bire yose irashoka ikaza mu kibaya. Kubera iki? Kubera kutarwanya haruguru umuntu uza imisozi ihanamye. Ahaho ni mu gishanga cya Mushaduka kiri hagati y'imirenge ya Musha na Gikonko ni mu karere ka Gisagara bahinga umuceri. Ibiza biherutse kuza bitwara imirima imwe ihinzemo umuceri cyangwa se amaparisere ku buryo ba nyiri imirima bavuga ko ari igihombo. Umuceri yari itangiye kwera imirima yose hitirengwaho, ubu hasigaye mu mirima mike mike. Bigiye kudushonjeshereza umuryango natwe ubwacu ku giti cyacu. Ubu ntago tuzabona umuceri tugemura ngo duhembwe amafaranga tugire ikintu twiteza imbere. Niho twakuraga mituweli, niho twakuraga amafaranga kurihirira abana mu mashuri, niho hadufashaga mbese mu buzima bwose. Ariko nyine urumva ko ingaruka zibaye. Umwarimu muri kaminuza akaba n'impuguke mu kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima n'iterambere ry'abaturage, Dr. Angeman Ishimwe avuga ko igisubizo kirambye mu guhangana n'amazi ava ku misozi ihanamye akangiza ibikorwa bitandukanye ari ukuyirwanyaho isuri, hakorwa amaterasi n'imirwanyasuri kandi hagaterwa ibiti imisozi ntiyambara ubusa. Tugiye dufite imisozi myinshi yambuye ubusa, ugasanga rimwe na rimwe ntabwo hagiye haterwa ibiti. Ikiba kigomba gukorwa rero ni ukugenda abantu baca imiringoti bagakora imirwanyasuri kuri iyo misozi. Ariko none nk'uko nagiye mbisobanura binasaba nyine ubushake bw'abantu ndetse n'ubufatanye kugira ngo mu by'ukuri ikibazo gikemuke, ayo mazi tugende tuyafata. Ikibazo tugifite cyane cyane ni ikibazo cy'uko abantu bafata ubutaka ntabwo bufashwe neza. Ikindi nanone nuko abantu batarabasha nyine kugenda bacunga ubutaka bwabo ngo buri wese yumve ko ari uruhare rwe. Mu ntara y'Amajyepfo cyane cyane mu gice cy'Amajyepfo ashyira uburengerazuba, ni hamwe mu hakunze kwibasirwa n'ibiza bitewe n'imisozi miremire ihagaragara. Hari aho usanga iyi misozi iciyeho imirwanyasuri n'amaterasi, ariko hakaba n'igice kinini cy'imisozi itarwanyijeho isuri. Ibintu bigaragazwa n'imigezi inyura munsi y'iyo misozi, akenshi usanga mu gihe cy'imvura yuzuye bitewe n'amazi menshi ava kuri iyo misozi. Mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'isuri, guverinoma y'u Rwanda yashyizeho gahunda yihariye yo kurwanya isuri, National Program for Soil Erosion Control, aho buri muturage wese asabwa guca imirwanyasuri mu isambu ye. Iyo mirwanyasuri yaba ihari agasabwa guhora yisibura ayitaho ndetse agateraho ubwatsi bufata neza iyo mirwanyasuri bukaba bwana ubwatsi bw'amatungo. Jean Pierre Ndagijimana mu ntara y'Amajyepfo. Makuru tuyakomereze kwajyanye no kwibuka ku nshuro 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. N'ubundi kandi tugume mu Majyepfo, abarokotse Jenoside mu murenge wa Rwabusoro ni mu karere ka Nyanza barasaba ko ku kiraro cya Rwabusoro hashyirwa ikimenyetso kigaragaza ubukana bwa Jenoside yakorewe Abatutsi muri aka gace. Ibindi kuri inkuru na Consolate Kamagaju.
Kubarokotse genocide yakorewe abatutsi bo mu murenge wa Busoro umugezi wa Kanyaru ngubumbatiye amateka menshi kuri bo kuko ariho hajugunywe imibiri y'ababo biciwe kuri bariyeri yari kuri iki kiraro cya rwa Busoro kiri kuri uyu mugezi wa Kanyaru ibyo twizeraga ari nabyo twatekerezaga siko byatubereye kuko hari ya kuri Ruruzi ubona rwa Kanyaru niho hari bariyeri ikomeye kuva icyo gihe abasirikare bo kwa Byarimana n'abajandarume bari barashyize bariyeri ndetse n'interahamwe gusa abarokokeye aha Busoro ngo ntibaheranywe n'agahinda nyuma y'imyaka 30 genocide yakorewe abatutsi baye bari yubatse aho banashima kuba abanyarwanda bafite amahirwe angana ndashimira leta y'ubumwe ko uyu munsi none yaduhaye amahirwe abana bacu bakiga utwo tutize kuko abana banjye ntibarize umuhungu wanjye mukuru ni umupolisi ari mu kazi ka leta umukobwa umukurikira arimo arasoza kaminuza umukurikira ashoje segonderi abandi barimo bariga batoya aba barokokeye Busoro basaba kandi ko hashyirwa ikimenyetso ku kiraro cya rwa Busoro ahajugunywe imibiri y'ababo nibyo koko iyo twibuka dukwiriye kugira n'ibimenyetso bizivugira na nyuma y'ababibayemo ibimenyetso rero iyo tubyumvikanyeho nkatwe nk'abacitse ku icumu komite zihagarariye tukabyumvikanaho n'ubuyobozi tugira icyo tugeraho tukabyumvikanaho by'umwihariko kuruzi kuri rwa Busoro abantu babireba bakareba niba hadakwiriye kugira ikimenyetso kihajya mu kwibuka no gusubiza agaciro abatutsi bazize genocide bo mu murenge wa Busoro hashyirwa indabo mu mugezi wa Kanyaru Consolate Kamagaju mu karere ka Nyanza akoze cyane consulate inzego z'ubuzima mu karere ka Nyamasheke zo zirashishikarizwa kwibuka inshingano zazo zo gutanga ubuzima zitarobanuye ibi byagarutsweho ubwo ibitaro by'intara bya Bushenge byibukaga abari abakozi b'inzego z'ubuzima abari babirwariyemo ndetse n'abari abarwaza bahahungiye bishwe muri genocide yakorewe abatutsi bigizwemo uruhare n'abari abayobozi b'ibi bitaro Pascal Nshimiyimana arakomeza Ubuhamya bwa Mukayitesi Felicite warokokeye muri ibitaro bya Bushenge bugaragaza ubugwari bwaranze bamwe mu bayoboraga ibitaro mu gihe cya Jenoside kuko ari bo bagabije abatutsi abicanyi mu gihe bari bahahungiye bahizeye amakiriro ari abagabo ari abana b'abahungu bose babakuramo babajyana ku cyoho cy'umusarani batema bajugunya mu icyo cyobo batema bajugunya mu icyo cyobo hano abakobwa barajyana abajyana umwe bagaruka bajyana undi bajya kubakorera ibya mfura ndi Dr. Nshuti Neza Etienne uyoboreye ibitaro asanga ari igisebo kuri uru rwego rw'ubuzima kuko abariho icyo gihe batabashije kuzuza inshingano zabo zo kurengera ubuzima ni umugayo n'ikingaruka wakoze ibitaro b'icyo gihe batagize icyo bakora ngo barukore bagenzi babo n'abandi baturage babahungiyeho ariko nanone ni isomo rikomeye ku bakozi ibitaro b'uyu munsi n'ejo hazaza kuba kuri somo mu byabereye muri ibitaro ubwo hibukwaga ku nshuro ya 33 abatutsi biciye muri ibitaro mu gihe cya Jenoside umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kankusi ya Tanazi yibukije abaganga ko bagomba kuzirikana inshingano yabo nyamukuru ariyo gutanga ubuzima no kuba bakora akazi kabo kinyamwuga no kongera gusubiramo neza bakibuka inshingano bafite zo gutanga ubuzima ndetse no kunga ubumwe kuko genocide yabaye kubera ko habayeho icyuho cy'uko ubumwe bw'abanyarwanda bwari bwasenyutse bakumva ko buri gihe bakora bagomba kwirinda gutakaza ubwo bumwe abari abakozi y'ibitaro bya Bushenge bazize genocide yakorewe abatutsi ni 12 hamwe n'undi mubare utaramenyekana w'abari abarwayi abari abarwaza n'abahungiye muri ibitaro mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi bakaza kuhicirwa ugize abagera ku 22,172 baruhukiye mu rwibutso rwa genocide rwa Gashirabwoba Pasco Nshimiyimana mu karere ka Nyamasheke Nayibonye twerekeje amakuru kuvugwa muri sport nakirene nanone Uwimana Olivier
mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda APR nayo iyo mupira w'amaguru yahawe igikombe cyayo cya 2022 gusa no mukino banakinnye mu birori bari bateguye binogeye ijisho byuko rero bagomba gusoza championnat batanatsinzwe biza kugenda neza mu Borenga Fitina yishyu gitego ku munota wa 60 bari batsinzwe n'ubitwa Bizimana Ibtihad ku munota 32 birangira ari igitego kimwe kuri kimwe APR rero yegukana iki gikombe ifite amanota 68 idatsinzwe umukino numwe kuko mu mikino 19 yose yarayitsinze inganya 11 na mukino numwe yigeze itsindwa bivuze yuko APR yatwaye igikombe ariko twagomba kumenya ni bande bagomba gusubira mu kiciro cya kabiri kuko ku munsi wejo nabwo byari bicika ikipe ya Etoile de l'Est n'ikipe ya Bugesera Bugesera yitsinze ibitego 3 ku busa bita bituma rero ikipe ya Etoile de l'Est isubira mu kiciro cya kabiri nubwo Sunrise yatsinze manini kimwe ku busa ni cyari gihagije kugira ngo igume mu kiciro cya mbere bivuze ko rero Etoile de l'Est na Sunrise nizo zasubiye mu kiciro cya kabiri tukazamenya ama ekipe azazisimbura mu kiciro cya mbere mu cyumweru gitandetse no mu minsi iri imbere kuko mu kiciro cya kabiri bari gukina basoza nabo imikino y'amatsinda bagomba gukina playoffs kimwe cya kabiri tukamenya ikipe abiragomba kuzamuka reka kandi tsoreze mu gihugu cy'ubwongereza ni muri English Premier League ku munsi waje ikipe ya Manchester City yatsinze Fulham ibitego 4 ku busa Manchester City amanota 46 ikagira 45 urumva ko harimo uburyo zegeranye kandi ikipe ya Arsenal irakurikizaho umukino umwe tariki 19 isoza championnat n'ikipe ya Everton mu gihe City ifite Tottenham ndetse igasozanya n'ikipe ya West Ham United navuga ko igikombe kuri City ni ugutsinda Arsenal ubwo nayo ikazakora akazi kayo igategereza kwenda Manchester aho yatsinda urakoze cyane Olivier urakoze cyane Fiston Uwimana Olivier ni mugenzi wacu ukora mu ishami rya sport reka turebe uko hanze y'u Rwanda hiriwe hifashe twabikusanyirijwe na Kanyamanza Innocent Amakuru avuga mu mahanga tuhere mu gihugu cya Niger aho yashinje Benin n'u Faransa kuba mu mugambi wo gushaka guhungabanya umutekano n'umudendezo w'igihugu ni byatangajwe na ministri w'intebe wa Niger Ali Mahamane Lamine Zeini mu kiganiro n'itangazamakuru aho yashinje igihugu cya Benin kuba gishaka kubangamira mu buryo bukomeye ubukungu bw'igihugu ibi bije nyuma yuko Niger yafunze umupaka bahana n'igihugu cya Benin Benin nayo ihagarika iyoherezwa muri Niger ibikomoka kuri petrol Ministri w'intebe bavuga ko kuba Benin yarahagaritse ibikomoka kuri petrole bigera muri Niger binyuze muri Benin ari ukwicangana amasezerano y'ibihugu byombi ajyanye n'urujya n'uruza rw'ibicuruzwa yongeyeho ko ibyo biri kugira ingaruka zikomeye ku bukungu bwa Niger Tuve ku mugabane wa Afrika twerekeze muri Ukraine aho abaturage basaga 400,000 bimuwe bakuwe mu mijyi ya Kharkiv mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Ukraine ku mpaka n'u Burusiya Ubuyobozi bwa Kharkiv bwavuze ko bimuye abo baturage kubera ibitero bikomeye by'ingabo z'u Burusiya byatangiye kuwa gatanu. Kuwa gatandatu nibwo ingabo z'u Burusiya zigambye ko zegukanye imidugudu 5 muri uwo mujyi wa Kharkiv. Mu rwego rwo kurokora abaturage rero ubuyobozi bwa Kharkiv bwafashe umwanzuro wo kwimura abaturage. Agatabo perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yaraye yavuze ko ingabo ze nazo ziri kurwana mu buryo bukomeye muri iyo midugudu ngo barebe ko bayibohora. Perezida Zelensky yaboneyeho gusaba ibihugu by'amahanga kumwohereza intwaro bamwemereye kugira ngo intego yabo bayigereho. Amakuru avuga mu mahanga tuyasoreze mu burasirazuba bwo hagati aho umuryango w'abibumbye wasabye ko muri Gaza haboneka gahenge mu gihe cya vuba. Ni ibyavuzwe n'umunyamabanga mukuru wa Loni Antonio Guterres mu nama yahurije hamwe abafatanyabikorwa mpuzamahanga ba Loni iri kubera muri Kuwait. Antonio Guterres yavuze ko bafashwe bugwate ku mpande zombi zihanganye bakwiye kurekurwa bagasubira iwabo ndetse n'inkunga ihabwa abanyapalestini ikiyongera Antonio Guterres akavuga ko agahenge kagiyeho byaba ari byiza ko ariko byaba ari intangiriro y'urugendo rurerure rwo gusana ibyangiritse no guhumuriza abaturage bagezweho ingaruka zirimo ihungabana kubera iyo ntambara Kanyamanza Inosa Televiziyo y'u Rwanda Urakoze cyane Kanyamanza Innocent nawe kandi dusoje amakuru yacu y'akakanya nshimire bagenzi banjye bafashe kuyategura nshimire ikipe ngari y'abatekinisiye badufashe kugira ngo amakuru abagereho by'umwihariko Iriza Imbuto Fidele badufashe kugira ngo aya makuru bayabagezeho muri Mihirwa Marenga ngende Fiston Felix Habineza ibihe byiza